Umva se, mwese muze munyegera hano tuganire. Mwese muze. Kuganira gusa se? Neza ko ntabwo akiri kuza. Aka kaba kita gasonga bugari, papa akakuze ibiti gakorera. None se uje gusonga ubugari? Se bro wanjye. Mutajya kuntera hamwe se, man. Oya, none se urabona turi kureshya, urabona turi Ukwica kureshya. Wumva ibintu byose ari Aya. Musa mutsumba se mbese. Subiza ako kantu, man, ugenda uzane Ubwo n'ibigaragara. Mureke nicyo bimuhaga. Reka mbabigeze. Ariko none ndi muremure zo natabasumba se mwese se? Niyo mpamvu ubwenge buke burushya ibirenge. Nyashu, bimeze bite se? Cyane, fresh kabisa. Iyi set yari iri kuvunana, papa. Set iri, set iri mu Rwanda haje amaseti, mu Rwanda haje amaseti, man. Set y'ikarita ngaho mushimishe petit. Urabona ukuntu Regis ari kugenda bikirara. Cyakize ikintu kimva indebe icyo kirara cyo Rwanda. Kirara ki? Utangura mu musatsi, bro wanjye. Udakora, udakora, udakora. Ntabwo nambaye kandi. Udakora. Umwana. Ntabyemera. Utujwi turi ku Eh, banza ndebe do. Ni ikirara. Satani mundebe uri umuntu ko ubwira Satani. Ah, utazajya wenda gusuzuguye ambara. Ariko rero uzajya uyikoramo papa wawe mwarashoranye. Ndabizi ko Ariko uzi ko reba dore agasatsi aka ni akabarokore, ubuntu bw'ubujwi bwa make make. Ba baturage batumvikana, umusatsi bameze nk'abaturage badahuza. Ntugataha uzi ko yari nyaje. Komeza. Nagize ni ngombwa ngo umusatsi bamere nk'abaturage batumvikana. Ese nimba uri nyashi comedy, bivuze ko wajya kumwiha ngo ntabwo yagusotora, yakaguha? Nsotora ngeze hano noroshye. Burya ntakomeye. Musama njye narwaye n'umushinga ndamutsinda. Ntabwo woroshye, niyo mpamvu wicaye ku gasonga bugari. Uyu nguyu rero bamwita Nzunguriza. Kazunguruka isi n'ibirenge we. Sha, n'ibirenge. Ugomba wikoreye n'urusyo, urusyo uraruzi. Ubwo isi numvise ngutuye n'abantu babiri, Adamu na Eva. Oya. Uzi kuzenguruka n'isi ituye n'abantu babiri no kuzenguruka agace ka uzi. Abantu turi Isi bangahe? ituwe n'abantu babiri. Turi bangahe? Turi bangahe? Turi babiri, batatu. Uravuze ngo isi ituwe n'abantu bangahe? Isi ituwe n'abantu batatu, babiri, papa. Batatu, babiri. Babiri, Adamu na nande? Eva. Baburetse, baburetse. Adamu na Va. Adamu nande? Na Eva. Avuze Adamu nande? Na Eva. Bivuze ngo Cyakujya- Adamu nande? Shaka kujya aba content creator. Adamu nande? Adamu na Eva, papa. Ako. Eva ari he, Adamu ari he? Mana Adamu Bari mu isi, bari mu isi. Bari mu isi. Yabonye ne. Bari mu Yabonye. isi. Yabonye. Isi twitomboreye. We nande? Twitoraguriye. Adamu cyangwa Eva? Isi twitoraguriye. Adamu bite manuze? Rero guys, ushaka zino mikoro dukoresha ibiganiro byacu, wagana icyanzu.com bakuhara mu mujyi kwa Makuza, ukajya ukoresha Oya, vuga, n'amatara, Reka nkababwire neza. n'amastanti, Nyashi. n'amaringireti. Ndakavuga amagaze. Nimero zabo Oya, ni waba udusuzuguye, icara. Ase nyuma yo kunsumisha Hari itegeko rihana kugusuzugura se? Uzi ko batakiri kureba. Ndabizi nyine ko amategeko abiri yo kwica, ariko wadufasha ukicara. Nyine reka nyamara Ako nyine. kireka icyo ntabwo uzi ko kitumva. Bwa bwenge. Guys, rero nk'uko mubibona ahangaha, kubona ahantu iki? dukura Ntabwo zino babona. mikoro. Nta kintu bari kubona, ntacyo, nta kintu bari Ese kubona. umunsi igikara Ntacyo. wamubona? Nimba nta kintu bari kubona. Niba utari Vuga kugaragara. wicaye, vuga wicaye, vuga wicaye. Oya, gutya. Ngo babwire, ngo babwire. Bivuga, bivuga. Babwire, ntabwo babona ibintu by'uhure, papa. Ako tuzategeze ku bintu bivuga ati urumva. Ako reka mbabaze we, Mukaru urayizi? Mukaru, njye numva bavuga ngo mukaru, numvise ngo jitafu ngo. Oya, ni ukuvuga ngo mukaru ni mu Wowe se Kigande. nakubajije. Mukaru ni mu Kigande, kamubwire. Nabajije Nyashi. Kugira ngo mujye mubaza, mujye mubaza. Uzajya ubanza ukomange wowe. Mujye mubaza. Kariya gashyigatira hepatite kuraho kubwira. Uzajya ubanza ukomange wowe. Mbese ndwara kanseri yo mu Ugomba musatsi, ngo kubaho uravunitse umeze si we. nk'abacuraguzi wowe. Ariko ushobora kongera kunywa Ugomba nkahita kurya ibiryo bitagutera ubwangati. Kongera kunywa Unyweye ushobora amazi kujya y'ihene nk'ibishyimbo. Amamine wa ji y'ibishyimbo, juice y'ibishyimbo. Oya, Juice oya, B. oya. Ndabona Bavuga ariko juice B. ndabona ikirere gihindutse, nta kuntu. Kirahinduka, wajya Ya amagaye. juice y'ibishyimbo wanyweye ntabwo iri bukugaruke. Kirahinduka gute? Cyayi mofi kikaba umukara. Cyaze. Ibintu byo kunkubita ndabirambiwe, uri kumva? Cyaze nyine. Ndabirambiwe, Nyashi. ndabirambiwe. Bumve ngo ufite mu kanwa heza. Yego sha, uzi njye nagiye muri Miss Rwanda nako Miss Usa nk'imbwa nyine. Uzi impamvu se nkunda mu kanwa kawe? Eh. Ni uko nkunda ubundi bara ry'umuhondo njyewe. Se man, yako kana mama ya MTN ako byihorera na ako. Ibara ngo ibara ri. So ino misatsi y'uno mujama ngo bayihembiza imisatsi, ibintu by'ibishingwe by'imifuka no imifuka y'ibishingwe. Ibishingwe by'imifuka, imifuka y'ibishingwe ako. Ibishingwe by'imifuka. Nawe ntuzongere kuza kuri set utazanye mikoro ngo Ngiye kurekwa. Kuri Nasaraye, ntabwo nyiri kubasha kuvuga, man. Urabura ka mukaru, urabura ka mukaru. Mukaba byoreba. Ikibazo wakubaje wagisubije? Navuye mu ishuri mu Wowe ibibazo. wowe Sawa, wowe sawa. uri Nta Eminem. kuntu waceceka nawe ko Uri narambiwe tycoon. ibyawe. Ngano uri kanyo. Wowe Kanyobyino. ukora uri kanyombino, uri iki muri ibyo ngibyo ku buryo uza wamba. Ntabwo uzi ko ari ikirara cyaratunaniye, ariko mu gihe kumwe ngize. Kabiri kamwe ndayiwanyu, kabiri kamwe ndayiwanyu. Ariko nanumvishe imvura yo mu kwa munani ngo izagwa izamuka. Ngo ari Dore ubu ngubu, reka mbanze ndebe isaha. Gusa si nka saa 7. Dore ubu ngubu turi saa 9 ubu ngubu, urumva? Saa 9. Ariko kubera ari saa 9, turi saa 9:30, ariko ubu ntabwo tukiri saa 9:30, turi saa 9 na muzungu, kubera Kwa indeshyo. ko nawe ari Sura bino, mvura irimo kugwa iraza kumugeraho saa 12 za mu gitondo. Mbese ubundi umujyi uzavuka na Nzovu ntabwo wapfaye icyo apfana? Nzovu ni papa wacu. Wenda byaba byiza umubajije, ariko Nzovu umupfana iki? Nzovu ni papa wacu. Gufata papa wawe urimo kumara. Ntabwo ntamereza ibyanyu. Content creator. Ntabwo ntamereza ibyanyu. Wowe kuri kuba nayo gusabye. Content creator. Byihorere, ibintu byihorere. Hejuru yo kuza ureshya nk'ifuni Ariko handi narumvishe, mbwa. numva Ni ngombwa narumvishe. ngo ujyanire n'ibyanyu. Ngo mu Rwanda hagiye kuza ibi byo ivo abye bro bigenda bizamuka. Ahari washonje. Ushobora kuvuga byanyu. Abaturage b'u Rwanda Bayobozi baravuga ngo- bijya mu nuza mu cyogajuru. Nyakubahwa Perezida Paul Kagame, namwe nk'abayobozi bari Kagame? Paul Kagame Uvuze Kagame, kuvuga byarakunaniye, vuga neza. Ntabwo uyu nubwo ni umujyama. Umujyama? Mo mu majyaruguru. Abandi nyine. Umujyamaguru. Babandi imvura ihora kugira ngo izarebe ko izabageraho. None se ndeshya nkawe? Ako ni ukubera iki? Ako ni ukubera iki? Ni ukubera iki abantu bagufi bitandukanye n'ubutaka? Wewe ni umuturanyi w'ubutaka, byemere. Ushobora guhaguruka ukagira ubwoba bitewe Wewe uri n'aho umuturanyi w'ubutaka, byemere. Wowe uri umuturanyi w'ubutaka. Ubutaka mwasinze. Ni ukuvuga ngo wewe n'ubutaka Hora ububabaza. mushobora kuba mufitanye kontara. Oya, ni ikibazo cy'ababyeyi kiba cyajemo. Ababyeyi. Ikibazo cy'ababyeyi kiba cyajemo. Umubyeyi wawe areshya ate? Ni ikibazo cy'ababyeyi. Cy'ababyeyi cyane. Areshya ate? Ababyeyi barebare bafite uburebure bukabije. Iyi foto si ya papa wawe? Iyihe? Ifoto ya kamwa. Iyi foto si ya papa wawe bose? Wapi? Ngo ya, Ntabwo uyu ni areshya papa gutya. wawe. Mwarayikase. Uyu ni papa wawe, agomba Mwarayikase. Baramuriditinze baramukata, ntabwo yabyemera. Ntabwo bareshya gutya. Ibyo ntibyore papa, Gute, nta gute? bintu birimo. Ntabwo- Unamujyama Nta kuntu wamereza mikoro yanjye ukaguzagura iyawe. ngongera. Wagiye mu cyanzu.com kariho bibera. Ko ari ubuntu. Mereza. Ako ntabwo ari ubuntu, amafaranga Ubuntu se make. ni kwa nyuma. Gusa mu cyanzu urahazi. Mereza ibyanjye. Mereza ibyanjye. Ibye ni wowe ubifite. Nta kuntu wampa ibyanjye. Reka nguhe akazami k'agacarenje, urumva? Njyewe ibizamini bihunze ku ishuri, Hano ushaka mfite kubizana hano hano. mfite 100, urumva? Njya kubaza ikibazo, njya kubaza ikintu nk'aba nko mu cyanzu, ibintu nka bitatu bacuruza, uhita nguha 100 ryo kunywa kamukara. Narebe. Icya mbere. Ushobora kumereza Icya ibyanjye. mbere rwose subiza. Icya mbere. Ntabwo nagusubiza ibyanjye. Icya mbere subiza. Avuga nuko rero. Amafaranga ari ngo yanje te ko atabivuga yo musamariya njye mba naragiye. Icya mbere ndakubaza ngo mu cyanzu.com bacuruza ibihe bikoresho? Bijyanye n'ibiki papa? Bijyanye n'ibiki nako? Icyo kibazo mushaka kukibaza Nyashi Comedy ko nugurirayo, yewe ntabwo. Setu. Reka tubaze Kanyombyino, reka tubaze umunsi kwa Kanyombyino. Utongera gukora ku byanjye. Reka maze mwake Nabonye kuri stage, reka ugafata. maze mwake kuri Mbaza. stage. Mbaza, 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 mbaza. Wese icyo turemeye tuyo kwakira murumuna wa Kanyombya, Kanyombyino. Amashyi menshi cyane kuri Kanyombyi. Ese iyo umuntu wamwakiriye akuyikomera amashyi, uzi kuba wishanukije, Bwa bwenge. wishanutse muri show y'abandi. Abafana baba babuze. Nyine umva se, ugakanga umva. dipesa afite abafana. Bani Baca umugani mu Kinyarwanda ngo bacyoshye. Ngo mumbaze cya kibazo nari nkubaje. Ngaha mubaze, mubaze. Ni ukuvuga ngo ntabwo nyikibuka. Nta Ntacyo kibuka nyibuka. bita nkanguhisa. Ntabwo nyikibuka. Akagira ubwenge, yigiriye umusatsi. Biyobenzwe, biyobenzwe acyana yo kurangwa. Ntabwo nabyishimiye.